Hano ntuma Nyagasani, ndi hano ntuma, ndi hano ntuma, ntuma mu bushyo bwawe, ntuma ku bana bawe. Ndi hano ntuma, ndi hano ntuma, ntuma mu bushyo bwawe, ntuma ku bana bawe. Ndi hano ntuma. Umusaseridoti utagira uko asa igisingizo cya Nyagasani Imana yo yitorera uko ibishaka, igatanga ingabire yayo ku wo ishaka, ikamushyira ku rutambiro uko ibishaka. Ntiyita ku ngano n'igihagararo, ntiyita ku bigwi n'ibirindiro, ntiyita ku myato n'imimaro, ntiyita ku kimero n'igipfukamiro, ntiyita ku masano n'amahuriro, ntiyita ku mibereho itagira uko isa nk'iy'abaseka ibishashi bigasesa, ya bene ibisage bya banyamusanisa, bene amasaro atagira uko asa, batisanga bahora basangwa basa na bose. Erega uwakwita kuko ibigenza isiga amavuta intore zayo mu biganza, yakumva itazi uko ibigenza ndetse itanazi uko byakagenza, agatangira kuyigisha uko ibigenza. Yatangira kuyishinja ubuhumyi ndetse akavuga ko itagira amaso, agakoranya inteko y'abakuru, abira abamarayika n'ibindi bizima, akifatanya na shitani kuyicunaguza no kuyivuma amacumu acanye, akayitamirizwa kubwo gukanura uko tutareba. Benshi bayibaza imikanurire yayo itagira abo kwa Muhinda ndetse n'abo kwa Makuza, igahoza ijisho ku badatunze ibyo kwa Mirenge ariko batunze umutima utwaza. Ore yarakugendeye ku ruhuha, ikomeza itibika n'imareba, iritegereza maze irareba ibona Donata akwiye umwishywa iti icyo asanga mugira ishyimbo. Nawe ati karame ndaje nyir'ubutangu, uwagusanze aza yisanga asanga isoko ihora isendereye idasandara, nyir'ubugiri na nyir'ubugingo niyitanga byose itageruye. Amaze kumva iryo jwi ryayo n'ijambo ryayo rigira riti Nyagasani twasanga Dawudi ko ari wowe ufite amagambo y'ubugingo bw'iteka. Nawe ati karame ndaje nje ngusanga. Ndi hano ntuma Nyagasani, ndi hano ntuma, ndi hano ntuma, ntuma mu bushyo bwawe, ntuma ku bana bawe. Ndi hano ntuma, ndi hano ntuma, ntuma mu bushyo bwawe, ntuma ku bana bawe. Ndi hano ntuma. Nje ngusanga uko ndi kose, ibyo kunjora ndi wowe ubizi, unjora unjogora unjanjagura, ariko ntunjugunye mu majuna ahubwo njugunye mu mujishi wawe. Nahita ndaje upfa kuba ushaka ngo nguhe ubushake ubure uko ugenza, ntuzigera uncika, ntuzanacuka, uzahora ushaka nanjye gushaka, nzaguherekeza uhorane icyaka. Ntiyatebye yaratebutse, yitera umwitero iti hamya ibirindiro n'ubutwari by'ubugwari ubishyire hirya, reka ibyo byose bitari ngombwa, ushaka ibyangombwa tugira utongo. Udacumba impambara ujya kuzuyaza, bikorana inkubito kandi bwangu, utazatsikira ikabwayi, filozofi igumika kugira imbata kandi nkwambariye impumbyi. Erega kabuza ndagushaka utazanshaka ntakigushaka, ganayo ganayo nishakaka, sinshaka impaka ca impaka, izina ryawe rirenga imipaka. Ariko mana we, wamaze kumva ko ari ijwi ryayo, wahise wiruka utazi uyaje, usiga byose bwa burundu buri wigira mu nyakibanda mu kibaya, ubu munywanyi w'isakaramentu. Impundu impundu niko akanyamuneza mbona uyu munsi, ndabona rwose nta nyamunsi akari ku mutima kasesekaye uyu munsi, na rwa shitani rwaheze munsi, umusaseridoti yaruteye ibipfunsi. Wawu wawu, ririkirwa unyurwe unezerwe n'abawe twese tunezerwe, uri impano duhawe twese muri ruhuha dutwenge twese, ikirondavura kirahavutse. Ndi hano ntuma Nyagasani, ndi hano ntuma, ndi hano ntuma, ntuma mu bushyo bwawe, ntuma ku bana bawe. Ndi hano ntuma, ndi hano ntuma, ntuma mu bushyo bwawe, ntuma ku bana bawe. Ndi hano ntuma. Itara ryawe rihore ryaka, intambwe yawe ihore itebuka, abagusanze bagira umwuka bahumeke basusuruka, ubasagize ibyishimo bya Pasika. Nyagasani Yezu nabane namwe, nawe kandi muhorane. Imitima yanyu nihugukira iby'ijuru, tuyerekeje kuri Nyagasani. Nge ndagukeje mba ndoga rusengo gahorana ubugira ubugwiza n'ubugingo, urindwi icyago n'icyagane mu ngingo, urindwi ikigukenye ubugingo, wishyuke ndetse n'imiryango. Nyagasani niwe wagutoye ku bushake bwabo n'ubikwiye, ati ngwino uringa bikwiye, urumvira uti nja hasukuye ndetse hakwiye, uhamye birindira urahakwiye. Kubaho mu gihe niyo ntego isaba gutwaza iby'uyu mwanya bibe uyu mwanya, nta kuzuyaza ibya none bibe none, nta kuzuyaza iby'ejo bibe ejo, nta kuzuyaza tuzagusanga tutazuyaza. Amaso arebye muri bya bihu utwongorera uti mugire amahoro n'amahuti, muritondera iby'iki gihe bisaba gushishoza ukamenya ibihu ugahamya intego ntuyitenguhe. Wa batandatu ubwo turatanye umujyi umwe nta guhariranya, akabukuru kakaziganya ikirumunakiti birankenye uti sigaho utazaba igikenya. Ubwo butwara ubugumano budatsuka uba rwarugirira udatsuka karukara nta gutezuka mu mahino uhida ibigushaka ugashakashaka abagushaka. Ndi hano ntuma Nyagasani, ndi hano ntuma, ndi hano ntuma, ntuma mu bushyo bwawe, ntuma ku bana bawe. Ndi hano ntuma, ndi hano ntuma, ntuma mu bushyo bwawe, ntuma ku bana bawe. Ndi hano ntuma. Dutewe ishema twese no kukugira, dore ko usizwe amavuta uri intore ya Rugira, udusangize twese kutuvungukira tw'uburanga n'impumuro ya Rugira, duhore dukereye kukugira. Maze ngushimira abakubyara bo baguhetse bakikubyara bakagutoza itete ubupfura, n'abakubyara muhuje ubupfura mukomerwe yombi muri imfura. Dore abavandimwe uko bakeye bafite igishyika uko bukeye cyo kugusanga uko bukeye, Ukarisitiya ya burakeye uyibasangiza uko bukeye. Shira impumu tukwambariye impumbyi iyo mu kirambi nta guhombya, twese dufashe iry'iburyo nta guhombya, cyo kotana kotana nta guhombya, utsiratsiza ububisha ubudahombye. Icyo waharaniye urakibonye, igeno ryawe uraribonye, n'uwo muhamagaro ubonye ugeze ijabiro nakubonye, twese twese twakubonye. Ibyiza bihore bigusanga mu mabanga ahishurirwa abahanga, Imana bahora bayisanga bakayisanga n'ayibasanga maze ikabasangiza ku buhanga. Iyi nganzi ganzi isukira isukirwa ihorana impamba maze igwiza ingamba bityo ye kuzamba. Ndi hano ntuma Nyagasani, ndi hano ntuma, ndi hano ntuma, ntuma mu bushyo bwawe, ntuma ku bana bawe. Ndi hano ntuma, ndi hano ntuma, ntuma mu bushyo bwawe, ntuma ku bana bawe. Ndi hano ntuma. Yari umusizi uhimbaye n'uruhongore rwaharazwe impundazo yo kuruhunda amahunda atoshye agahimbura buri wese, umuhanzi uhanganye n'ibihuga bihuha umuhengeri uhungabanya uruhongore nkaharanira guhagarika icyo cyoho gihabanye, umusizi usiga mu bisigo nkasigira inganza abatuye isi bagasusuruka bagasagamba bagasingiza, nkaba umusizi wo mu butema buto kwa Materemato Nsabimana Bucece Dominique. Ndi hano ntuma, ntuma mu bushyo bwawe, ntuma ku bana bawe. Ndi hano ntuma.